Kigali Vibes TV ni ukomeje kugenda ukurikira niba ari ubwa mbere ugeze kuri Kigali Vibes TV ukaba utarakanda subscribe ubu ngubu rero anicyo gihe cyiza cyane kugira ngo ukande subscribe kugira ngo amakuru yose agezweho asajye abasha kuba yakugeraho gatanu kuri gatanu dore ko rero ntandi hano ushobora kuba wayasanga uretse hano kuri Kigali Vibes TV niyo mpamvu rero nkubwira ati reba munsi iyi video ubundi ukande subscribe nurangiza ukande kukazogera ndetse kandi wibuke no gusiga ukanze shia kugira ngo amakuru abagezweho nk'aya ngaya azajya abasha kuba yakugeraho kuba azajya abasha kuba ayagera ku baturarwanda bose. Akuru uyu munsi wa none rero tubazaniye inkuru idasanzwe ni ibitangaza byaje kuba bibera hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ibintu rero byaje kuba byayobera benshi mu by'ukuri ni ibintu bidasanzwe ngira ngo rero nkuko uri kubibona kuri screen zanyu ngira ngo murabona yuko mu kirere haje kuba hagaragaramo mu by'ukuri ikintu kidasanzwe. Ni ibintu rero byaje kuba byaba uyu munsi kuri itariki ya 14 z'ukwezi kwa kane 2024. Iki gitangaza rero kikaba cyaje kuba cyaba ahagana saa sita na 28 zo kuraya manywa. Ni ibintu rero byaje kuba byaba ku manywa y'ihangu rwose izuba riva abantu bose bareba abantu rero ubwo iki gitangaza cyazaga kuba cyaba abantu bakaba baje kuba bagira ubwoba. Ibi byose rero ukuntu byaje kuba byatangira n'ukuntu byaje kuba byarangira byose rero akaba ari byo ngiye kuba nakugezaho muri iyi video kugira ngo ukomeze kugenda usobanukirwa n'ibi bitangaza byaje kuba byaba hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Abantu benshi rero bakaba baje kumirwa mu by'ukuri ndetse kandi baza no kuba bayoberwa ibintu bibishe kuba byababaho ni mu gihe kandi hari abandi batangiye kugira ubwoba yuko isi ishobora kuba igiye kurangira akaba ari byo bya bihe bya nyuma. Bakaba bakomeje kugenda babihuza na bya bihe bya nyuma byanditswe muri Bibiliya bivuga yuko nyine mu bihe bya nyuma isi izagira gutya nyine ikaba yagera ku iherezo ryayo ikaba yarangira. Byose rero ngiye kugenda mbikugezaho cyane gatanu kuri gatanu uko byakabaye hano kuri Kigali Vibes TV. Niyo mpamvu bamushishikariza gukanda subscribe kugira ngo uzajye ugenda unagerwaho n'andi makuru menshi cyane agiye atandukanye. Iki gitangaza rero cyaje kuba cyaba hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kikaba cyaje rero kuba cyaba kuri uyu munsi ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kane 2024. Nk'uko rero nari nabikubwiye iki gitangaza ibi bintu mu by'ukuri biteye ubwoba ariko nanone binatangaje byaje kuba byaba ku isaa sita na 28 ku isaha y'isaa sita na 28 mu kanya rwose akaba ari iby'ubwo rero byaje kuba byaba. Ushobora kuba wakibaza ute se byatangiye bite ukuntu rero byaje kuba byatangira hari mu kavura rwose kadakanganye cyane bikaba rero kandi byaje kuba byabera hano mu mujyi wa Kigali muri karitsiye ya Gahanga werekeza mu karere ka Rwamagana. Ngira ngo rero abantu bahazi murahazi ku isaha y'isaa sita na 28 rero ubwo akavura kari karimo karagwa rwose kajojoba ariko nanone kadakanganye haje kuba hagira gutya ikirere kiza kuba cyahinduka gisa nk'ikibaye umukara mbese nyine ugira ngo burije. Abantu benshi rero bakaba bahise batangira kugira ngo nibwabwira kabiri bwabaye ejo bundi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwaba bugeze inaha mu Rwanda ariko rero ubwo bwiraga kandi hakiri ku manywa bukaba hashize nk'iminota igera nko kuri 12 yose abuhumanye wagira ngo ni mu mugoroba nko mu masamo z'umugoroba. Ubwo rero hari hashize iyo minota mikeya rwose hakaba hahise haza urumuri runini cyane rw'umweru maze abantu rero bose barikanga bamwe basohoka mu mazu batangira kwiruka ndetse kandi n'abandi bafite imitima ikomeye batangira kureba ikintu kiri kumanuka mu kirere. Ubwo barebaga mu kirere rero bakaba bahise babona igicu cy'umweru cyane ariko gishushanyije umugabo umeze nka Yesu
nibwo rero bakomeje kureba mu kirere ndetse kandi n'abanyamasengesho nabo bahise bahagera birukanka cyane ndetse n'abandi batangira kuba basenga abandi baturage rero nabo bagize ubwoba batangiye no kugenda bakomera ubwo rero bari bakiri muri ayo ngayo bagiye kumva bumva ijwi rirangurura rituruka muri iki gicu cyari gishushanyije mu ishusho ya Yesu iryo jwi rero ryaturukaga muri iki gicu ryazaga rirangira amaze riza kuba ryagira amagambo ribabwira nk'uko rero hari umwana w'umukobwa twaje kuba twaganiriza wari uhibereye akaba rero yumvishije ijwi rirangurura rituruka muri iki gicu aza kuba rero yakumva amagambo yagiye agiturukamo akaba ari nayo rero mbanza kugira ngo mbabwire ubundi tugende dukomeza kugira ngo rero mubanshe kuba mwamenya amakuru yose yuzuye rwose mubashe kuba mwamenya amakuru yuzuye ijana ku ijana kugira ngo dukomeze kugendana neza cyane kuri gatanu kuri gatanu uwo mwana rero ubwo yavugaga ukuntu iryo jwi ryababwira akaba yavuze ngo iryo jwi ryadusabaga guhinduka tukagendera kuri cyaha tukihatira ubutungane ryadusabaga kandi gusenga cyane guhabwa amasakaramentu tukagira ibikorwa by'urukundo kandi tugakunda bose ntawe turobanuye rikaba kandi ryatubwiye ko nitubukurikiza neza uko yabuduhaye ari umuti uzagize isi ubwo ngubwo rero akaba ari ubutumwa bwaje kuba bwatangwa ubwo hari kuba iki gitangaza mu by'ukuri iki gitangaza cyaje kuba cyaba mu mujyi wa Kigali muri karitsiye ya Gahanga awerekeza mu karere ka Rwamagana ubwo ngubwo rero akaba ari bwo butumwa bwaje kuba bwatangirwa hari kubera iki gitangaza ni igitangaza rero mu by'ukuri cyaje kuba cyahahamura imitima ya benshi ndetse kandi bamwe bakaba bakomeje kugenda bemeze yuko isi igeze mu bihe bya nyuma mu by'ukuri ni ibintu rero abanyamasengesho baje kuba bakemeza yuko ari Yesu wenyine waje kuba yabonekera igihugu cy'u Rwanda ahanini rero akaba ari ubwo butumwa yashakaga kuba yatambutsa abantu benshi rero bakaba bakomeje kugenda bavuga yuko isi mu by'ukuri igeze mu bihe bya nyuma ndetse kandi abanyamasengesho benshi bakaba bakomeje no kugenda bashishikariza abaturage ndetse kandi by'umwihariko n'abaturarwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange gushikama bagasenga kugira ngo babashe kuba bakeza roho zabo kubera yuko ibimenyetso simusiga bikomeje kugenda bigaragara yuko isi igiye kuba yarangira iyi foto yo muri iyi karitsiye yo muri Gahanga ikomeje kugenda ikwirakwira hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ariko rero nubwo ikomeje kugenda ikwirakwira hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga nkatwe nka Kigali Vibes TV akaba ari twe ba mbere twabashije kuba twashyira ahagaragara abantu benshi rero ntabwo bakomeje kugenda basobanukirwa bakomeje kugenda rero bayifata nk'isanzwe ntabwo bigeze basobanukirwa mu by'ukuri ariko mu by'ukuri uko nguko akaba ari ko kuri ibi ngibi rero akaba ari ibitangaza byaje kuba byabera mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali ibyo byose rero ibyo bitangaza byose akaba ariho byaje kuba byabera mu by'ukuri ibintu bitaherukaga kuba byabaho mu mateka y'isi ntago mu by'ukuri byari byarigeze bibaho abantu rero bakaba batangiye kugira ubwoba ndetse abanibaza impamvu iki gitangaza cyaje kuba cyabera hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ngayo nguko rero wibuke gukanda subscribe kuri Kigali Vibes TV kugira ngo dukomeze kugenda tubana n'umuyandi kuru menshi cyane agiye kuba ayaza wibuke rero gukanda subscribe kandi no kukazugira kugira ngo ibintu byose bigende abimera neza cyane ngewe rero mwari kumwe kuri Mike za Kigali Vibes TV areka tubonane mukanya no muyandi makuru kandi subscribe tubonane ciao.